Imyaka maze ku isi, abo tungana bose barakize, none njye nsigaye mbura n'ayo kurya. Ariko aho kugira ngo nzapfe ndi ubundi, ko mbona impumyi baziha amafaranga, kandi nanjye nkaba mbaha, kandi nkabona baba bafite amafaranga menshi, wakigira impumyi nkicara ahantu hari amayira abiri, nanjye kandi nayakuramo ndabizi. Ikindi kandi muri izi nzira hataha abakire benshi. Ngiye kugenda aka kabanda n'akarabinkorera, ninkarambura ntabwo kari bubure na 5 gacyura. Reka nze nkwereke, ngiye gutera intebe yanga, n'ubundi intebe y'imbwa n'imyo yayo, n'ubundi ntacyo ndamira. Ndicara aha ngaha niho haba mu itaka, kandi barayamba, urumva barayamba. Nyirabasaba wafashije impumyi, ubwo musore wafashije impumyi, umusore yagumye ari mutoya. Imana iguhe umugisha kandi igukubire Ngo rero karindwi. Umugisha. Nimba uri n'umubyeyi rwose, Imana ikugwirize urubyaro. Impumyi irabasaba. Kandi yashyize ato, nabonaga yimaringa yimaze mu muhanda, kumbi burya ni n'imbwa ashyizeho 100. Ko ntacyo riri bugwire, simbura n'abandi, n'ubundi nta faranga ry'umunyagara ribaho, si 100. Uwo ni umuntu. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba, wafashije uwavutse ari impumyi. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba, wagize impuhwe, gira umutima wa kimuntu. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba, wafashije impumyi, Ubundi ni hahandi wafashije impumyi. Ese ko nayajugunyara? Imana iguhe umugisha rwose kuba ubitekereje, kandi rwose Imana igukubire karindwi kucyo uri bumpe. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba, Imana iguhe umugisha kandi igukubire karindwi. Icyumweru cyiza kuri dushima Imana. Abaye 300 birimo biragenda biza. Umva ndayagwiza nayabona, ariko abantu ba hano ni abatindi, siko nawe ushyiraho n'akanote, ako ntarebe ubwo ari iby'ijana, ntarebe saje undi uriya we noneho n'isura ari amatu. Impumyi irabasaba, impumyi irabasaba, wafashije uwavutse ari impumyi. Impumyi irabasaba, Imana iguhe umugisha kandi igukubire karindwi. Imvura n'umubyeyi urubyaro rwawe rwose iruhereze umugisha. Ayo 400. Si imirindi numva y'umuntu ra? Abaginga. Sha. Aho bageze hose wambera akaboko ngo uramugaye ngo ni mumpe. Impumyi irabasaba. Kugira impumyi ngo ni mumpe. Impumyi irabasaba. Imana y'isi n'ijuru ubundi. Impumyi irabasaba. Nariyemeje nzabarwanya. Mvuga munabaho ngarampara. Nzabarwanya kugeza nk'uwenda ngasanga impumyi irabasaba. Ha. Mbivuga. Impumyi irabasaba. Baragenda bakigira impumyi. Biraga mukorodero hari ayipfo kwanuza. Impumyi irabasaba. Ha. Impumyi irabasaba. Wetonze sasa nze nkwereke. Impumyi irabasaba. Fasha impumyi rwose, fasha impumyi. Yusiwe. Fasha impumyi. Yusiwe. Indese. Haro 400. Fasha impumyi. Abaginga baranayabona. Fasha impumyi. Nagaro mukorodero ko kwa matumara hepfo. Nagaro. Nari naburaye. Ko nukubona turi kubyanga nta n'ijana mfite. Asha. Asa ubundi ngewe wakicara hano nkaba impumyi ntabwo bayamba. Ayose. Saa 4 ugica. Hapi nawe ndicara. Hano ingenda nanyore. Aya ndayarya. Haraza n'ahandi nyarye. Abaginga bigira impumyi. Gusa ngiye mbi impumyi oya ariko. Imyaka maze ku isi buriya razinga ntwariye amafaranga. Rega ahise ahicara kanze nkwereke. Uyu mutwe nimba napanze kuwuteka. Ndakomeza mpaka ariya mafaranga ngomba kuyakukana. Kanze nkwereke sha. Aro? Yo, bimeze bite se? Sha ni sawa. Ngo iki? Ngo babiciye? Ntabwo bishoboka. Gute se babica? Mani nari mfite 7,000 byose by'ibiceri by'ijana nabibitse. Itegeko ryatanzwe ngo ibiceri by'ijana babice. Nta hantu se wabivunjisha. Ngo ifate baramufunga ahubwo reka njye kubita muri wese. Ndabimena muri wese batabinsangana da. Baraciye. Ibiceri by'ijana ngo ndabimena. Numvise nibyo ngo baraciye. Ubuze ndabwirirwa 400 ngo baraciye. Ubuse ncumura iki? Mbyutse ncumura nari nanigere gusenga dore ncumure. Barezi ngidushije ubwenge. Ega icyawe kiba ari icyawe. Icyawe kiba ari icyawe urumva. Reka ko bakikajya.